bakavara morose kandi ubango nje nanabonera kubwira abanyarwanda bose kuko hari abanyarwanda batureba bari mu biturage n'abari mu miji nimbuze kuri umunyarwanda ukabuzi yuko utakishimira ibyiza mugenzi wabagezeho ugaharanira kumwangiza se cyangwa se kumuroga kugira ngo apfe ukamuvutsa ubuzima bwiwe umenye neza yuko ku munsi w'imperuka kuko twese tuzagira umunsi w'imperuka aha ngaha turi hahoze abandi tuzapfa urumva haze n'abandi kandi urumva sinzi uburyo nabikubwiramo urumva ariko wa muntu we wishe vava imana izabikubaze nicyo kino ntavuga izi imana izabimubaze kuko ari nk'ibishoboka tukamubona tukaba dufite n'uburenganzira twamushyira nko ku giti tukamurashisha cya gisasu cya bomba pana karashinikov bombe ku buryo ashwanyagurika cyangwa tukagera tumugatakano akanakano udutoki udutoki amatwi tukayakata ku buryo nawe ababara urumva papa mwajya muhura mu mafilimi atandukanye mu bikorwa bye bijyanye n'ubuhanzi none ndagira ngo mubaze none umwihariko wabonaga afite muri ibyo bintu yakoraga ariko buri muntu wese aba afite icyo arusha undi niyo nkawe icyo nari nshatse kukubaza nakubwiye ngo vava cyangwa se dore imbogo yari wa muntu utarushya abantu kuko vava yari azi aho yavuye ikintu cyamuzamuye ni abanyamakuru yari abizi neza ko atagomba kurushya abanyamakuru upfa kuba ufite itangazamakuru iyo waba ugiye gukoresha telefone waramuhamagaraga byaba ibyo bitanu yaba icumi kuko nyine umuntu aba aravuye kure kandi i Kigali si iwacu iwacu naho twaturutse twakomotse nanjye ndi umunyacyangugu urukumva ntago rero wampamagara ngo nzaneho ibintu by'imikino nimba njye naragize amahirwe imana ikangira umusitari ngomba gucuruza isura yanjye ntago ugomba kuncuruza ku buntu for free urukumva ubwo rero vava iyo wamuhaga bitanu yarazaga akaguha ikiganiro wamuha icumi akaguha ikiganiro yari umwana mwiza pe waba nanayo ufite ukamubwira ati rwose ni amafaranga mfite vava yarazaga akaguha ikiganiro urukumva ubwo rero umuntu wishe vava aragakubitwa n'inkuba aragapfusha umwana urwaje undi arakarya kanapfu mbere na mbere njye ikintu cya mbere nakivugira nkanjye wenda n'urugero sibyo naje nturutse ikayonza ikayonza urabizi ko akenshi nyine entertainment urabizi ko nyine akenshi mu mwayikubiye mu mujyi wa Kigali ugasanga mu ntara wenda ntago ibarizwamo wenda nkanjye mfite abantu mpagarariye wenda hari n'ibikorwa bimwe na bimwe tuwagiye dukorana na vava no muri Kigali ni nka gutyo kandi ibyo uvuze koko ni ukuri kubera ko niba akorana n'abantu bari hafi y'aho yabaga cyangwa se akafata n'umwanya akavuga ati ndagiye nuko ari bwabo ya mibanire myiza yari afite hanyuma nk'umuntu nkawe wabonye ibi bikorwa byose ubwitange yari afite kuko ibyinshi ndi kubikubaza bimwe ari wagiye ubisubiza ariko uko wabisubije ntabwo ariko nshaka kubyumvisha wenda nk'umuntu wenda runaka wari Kayonza wumvishe wenda njye nkanjye navuyeyo naje kugira ngo mbereke ko inkuru ari impamo kuko nk'uko ubivuze kubyumva byagutunguye n'abandi nuko urababwira iki nk'umuntu nka mugenzi wabo nka mugenzi we uvuga ati turebe nyaboneka twere kwikubira kuko entertainment rimwe na rimwe hari byigoreka n'ibyishyira ahagaragara ndetse n'ibyituma abantu bafata nk'ikinyoma uragira inama ki nyuma y'ibi ngibi kuko harimo uruhare rw'abantu benshi bigize kubivugaho ko vava rimwe na rimwe yakorerwa ubuvugizi mbere nta kibazo yakabaye yaragize reka nkubwize ukuri icya mbere cyo hari imbwa zabizemo uruhare zo karya kanapfa urukumva hari ingegera zimoka z'imisega zabigizemo uruhare harimo imbwa yitwa Pasta Claude harimo imbwa y'ikigoryi ntazi ukuntu bayita urukumva mana sinzi uburyo nakubwira baragenda babishyira mu banyarwanda nyine abanyarwanda bumva yuko ibintu ari pranka kandi nyamara umuntu ari gupfa bakagombye kuba buriya njye nyankunda kwivugira ko abanyarwanda dukunda abapfa urukumva kuko ntabwo mushobora gufasha umuntu ari muzima mumufasha ari uko yapfuye urukumva njye nahamagaye vava inshuro nyinshi nkitabwa n'umuntu wari umurwaje urukumva ariko ndakubwiza ukuri abantu
aba abanyamakuru nibo babigizemo uruhare kuba abanyarwanda bataravuze bati wenda basi nicyo gihumbi cyanayo 500 gera kuri vava nimba ari nibinini cyangwa se nimba ari nubwo buroze agende mu giturage bamuvure kuko uburozi barabuvura na nyogo kurwangira ravura uburozi rukumva nta ntago ntago tuba twarabihaye agaciro ariko abantu benshi bishyize mu mutwe yuko abanyarwanda benshi bishyize mu mutwe yuko ngo ibintu ngo babonye ngo byose ngo bari amafaranga ntago byose ari amafaranga twafashije damuru sibyo nanjye mwaramfashije ngo yakaguru dore ngaka urukumba wakabonye ikintu kangana gatandukanye naka ngaka mwaramfashije ndabashimira imana ijye ibaha umugisha ariko tureke gusuzugura ikintu cyabaye kuri mugenzi wacu w'umunyarwanda ngo ni ukubera ko imbwa z'umusega z'abanyamakuru batanize b'imbwa b'imihari ngo bavuze ngo ni pranka se gute wenda ubu ngubu bw'abanyarwanda barabyemeye yuko atari pranka kubera yuko agize gute apfuye ariko abantu benshi baravuga ngo ni pranka gusa nanjye si ukukubeshya nabanje kugira ngo ni pranka ariko ndatekereza ndavuga ati byanze bikunze ntago iki kintu ari pranka kubera iki kubera ukuntu ngiye nari nzi vava yego urukumva ariko abanyarwanda nibareke kwishyira mu mutwe yuko ibintu byose ari pranka ejo komera cyane muvandimwe ejo yaba ari nge cyangwa yaba ari uyu muvandimwe cyangwa yaba ari undi musaruro wese atazataka ngo mugira ngo ni ibintu ngo byo kubeshya sibyo abanyamakuru nabo ndabagaya cyane kuko hari abanyamakuru b'umwuga bazwi urukumva cyangwa se bafite n'ibinyamakuru bikomeye bakagombye kuba barahageze bakatwereka ukuri nk'abanyarwanda batigeze bahagera abo nabo ndabagaya nimbwa nabo na nimbwa urukumva mbere gato ya fisi abantu benshi bakomeje gushyira mu majwi umuntu witwa Bosco Impaya na Pastor Claude kuko ni bamwe mu Bosco Impaya cyangwa kigabo cy'inzobe kigikara nimba ari igikara nimba ari uw'inzobe hari n'uw'igikara hari na cya Pastor Claude cyaraje kirajo bundi ngo rwose ngo mumbabarire kubera ko vavapfuye abari bwatangira gusaba imbabazi nyakurya amabere yayo kugezana nimugoroba njyewe hari n'undi mudamu harimo n'uriya mugabo uheruka kuba ari gukorana n'uriya mutipe uri kutuburangarizana amafaranga akazana imbere y'abaturage akabaturangabereza amafaranga sibyo nawe nigeze kumva bamuvugaho tuaturi nimugoroba sibyo banamumbajijeho tuaturi bete nuko bari bakibona ama interview bakavuga ati se ko twituriturira duturanye n'ibitaro vavarimo akaba yarahagejejwe inkuru ikagaragara ikamenyekana sibyo aracyari kuvuga iki kugeza uyu munsi gutubura ngo amafaranga umuntu w'umudiaspora aranze agahamagara ngo ndashaka ngo amafaranga urashaka amafaranga ko agiye mu gihugu cy'uburayi wagiye kuyakorera ko wenda buri isaha ko umuntu ukora amafaranga make akora amadolari wenda 15 sibyo ni gute ujya gushaka amafaranga mu bintu bya shayitwani washata amafaranga mu mbaraga zawe no n'amaboko yawe n'ubwenge bwawe ukareka kugirwa ikigoryi ku buryo ujya kohereza miliyoni imwe miliyoni 10 miliyoni 20 bajya bazohereza urukumva ariko umuntu yapfuye wowe urabitekereza ko iki usanga Claude na Bosco Impaya bakwiriye kubabarirwa cyangwa ari buko ko ibakurikirane nk'abashinyaguzi njyewe ubutumwa mpa guverinoma bakurikirana abantu bari abantu batumye abanyarwanda badafasha undi mwana urukumva uzi kugira ngo umuntu yicaye hariya na ya yandi y'uwabiri avuge ngo ari kubeshya bizi ko ari kubeshya ariko bagira ngo rero usobanurire abanyarwanda mu by'ukuri aba banyamakuru bari bo kugira ngo ejo abanyamakuru bose batakwitwaraho umwikomo ndetse ukosore n'ikindi kintu nacyo uvuze uti abadiaspora kandi bose ninjije icyo kintu nagira ngo icyo kintu gisobanure neza kugira ngo abantu bataza kukwitwaraho umwikomo ari abadiaspora bazi ubwenge badashobora kohereza amafaranga yabo hari n'abanyamakuru bazi ubwenge sibyo ariko ikintu ngayiraho abanyamakuru wadusobanurira abanyamakuru wenda bamwe n'abamwe abanyamakuru bamwe na bamwe harimo nuza ntago nzi amazina yabo harimo uw'inzobe harimo n'uw'igikara birirwaga banimanduzi ko ari ukwanima bagenda babwira abantu ngo ni franka ni avuga witwa Bosco waba umuzi ntago muzi wari kuwo Bosco nawe arimo n'uwo Claude arimo urukumva bose barimo kandi na Claude yigize umunyamakuru wa fe gutarigeza ajya n'uwakandagira no mu ishuri
Fisi reka nje nsobanure ndimbati imbere ukwivuge abanyamakuru wa mbere vuze wagaye bumuga ngo nuko bavuze ngo bakagombye kuba barahageze bakagaragaza iby'ukuri kubera ko abantu benshi babize yego igihe.com niho ndimbati igihe.com cyakagombye kuba cyaragiye nuza inyarwanda.com makagombye kuba baragiye jo abanyamakuru bagiye batandukanye ba YouTube bafite imbaraga cyangwa se n'ubushobozi cyangwa se n'ubushake bakagombye kuba baragiye jo bakavana abantu mu rujijo kugira ngo abantu bafashe byamenyekanye kubera itangazamakuru ibyo binyamakuru byandika ndetse nibivuga nibyo byatumye kugira iyo mpamvu nshimira umugabo witwa urugendo imbara urugendo none TV imbara urugendo TV ndikumva ari ingende byiri zombi ndazishimira kuko nizo zatumye bimenyekana ko vava rwaye noneho bari baranabibona niba bibiha gaciro batangira kugira gute batangira kubitesha gaciro babwira abanyarwanda ngo ntago ari byo.